muhaye kaze nanone kuri Banse de Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye twagezeho ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dorothée Uwimpuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Abantu mukomeza kutubaza ibibazo, abadukora comments, abakora share, abakora like, abakora subscribe, n'ukuri n'inkunga ikomeye mamuduhaye. Kandi nkomeza no kubasaba kugira ngo mukomeze mudushyigikire rwose. Mukomeze musangize ibyigisho mubona byafasha, mukore like niba video ibanyuze, mukore subscribe niba muri bashyashya, kandi rwose mukomeze muduhe ibitekerezo muri comments kugira ngo turusheho gusangira ibi byiza. Reka turebere hamwe ibintu bitanu. Badamu bakobwa mushyingiwe vuba mugomba guhora mubizirikana buri munsi mubiha agaciro. Ni ibintu umugabo ahora aha agaciro akunda abagira ngo nawe uhore ubizirikana kandi ubyiteho. Hari igihe umukobwa agera mu rugo akagira ngo ibintu birarangiye, akabazi neza yuko kuba yatetse bihagije, ko yakoze isuku bihagije, ariko iyi ni iyindi myitwarire rwose umugabo aba akeneye kukubonaho. Ikintu cya mbere ni ukuba uri umudamu uzi guha agaciro amabanga y'urugo. Guha agaciro amabanga y'urugo ni iki? Ni ukuba ubasha kuganira ibintu byose byerekeranye n'amabanga y'urugo. Niyo mpamvu kwiga ari ngombwa. Kuganira ibijyanye n'amabanga y'urugo, kubivugaho, kubyandikaho, mu gihe muri kuri telefone mwabivuganaho, mu mamesaje wamuha, kandi noneho rero ukureba uko umwenyura byose bikamwereka neza yuko umwishimira kandi nawe umwifuza, akeneye kukubona yuko nawe umwifuza. Ariko noneho by'umwihariko bagaba iki kintu mu gihe agaciro abadamu cyangwa se abakobwa bagishakwa baba bagifite ubwoba. Rero abakeneye yuko umutoza cyangwa se ukamufasha kugira ngo abashe kugutinyuka. Iyo umukobwa cyangwa se umudamu yagutinyutse rwose nakabuza ibi ngibi abona ari ibintu bisanzwe. Niyo mpamvu mugomba guhora mwigana. Mukobwa, mudamu, mugabo, musore, niba murimo gukurikira ibiganiro ni ngombwa yuko bisangiza umugore wawe, umugabo wawe, kugira ngo murusheho kunogerwa cyangwa se no kuryoherwa n'ubuzima bw'urugo. Ikintu cya kabiri noneho rero, umugabo abakeneye kukubona uhora umwenyura, guhora unezerewe kandi ukaba uri umuntu uzi kunyurwa. Iyo yatashye uko uramwakira, niba ugenda ukamuhobera, niba ugenda ukakora iki ukamwakira ibyo afite byose, akeneye kubona yuko koko ubabonaga yuko yakererewe kuba yatashye kandi ukabunezerewe yuko atashye. Mbese we kwihangana byari byakunaniye. Rero uburyo ki ugenda ufite excitement, umusimbukira rwose umwishimiye, ibyo bintu biramunezeza bimutera imbaraga. Kandi kubona yuko ari umugabo wawe ukunogeye, ukunyuze, utuma unezerwa, ibyo bimwongera imbaraga zo kumva ko konyine ari umugabo. Ikintu cya gatatu noneho, ugomba kuba uri umugore ufite ibitekerezo byubaka buri gihe, ibicantege byose ujye ubigumana mu mutima wawe, hagaciro ibyo umugabo byose akora kandi ibintu byose akora umushime kuba ari umugabo w'imbaraga uzi kubikoraho neza. Nibiba byanze umutere inkunga, umubasha kumubwira rwose yuko ntanka icitse amabere ko ibintu nejo bizagenda neza, akabona ko muri kumwe, ushyigikira ibye byose imishinga ye. Hari abadamu bagira impano rwose umugabo yavuga ati ngiye gukora ikintu atanarangiza kukivuga agahita agihidebe, ibyo bintu birabangama byangiza umugabo ntiyishime. Abantu benshi buriya mujya mubona basenya, hari igihe ibi bintu byose umuntu aba atabizi. Bakobwa rero murimo kubaka uyu munsi mubiha agaciro, abenshi bababanjirije barasenye kuko batigeze babyiga n'abantu babyumvise, ariko ufite amahirwe kuba ubyiga ubiha agaciro kubera yuko nibyo bizatuma uryoherwa n'urugo, uzaryoherwa n'umugabo muzaba muri kumwe. Ikintu cya kangahe cya kane noneho, agukeneye kubona uri umugore ugira neza. Ineza yawe na Bibiliya mu migani iravuga ngo ineza y'umuntu niyo imutera gukundwa nuba umunyabuntu, kandi na Bibiliya ivuga ngo umunyabuntu azavomerwa. Ugakunda abantu, ugakunda kuryoherwa n'ubuzima, ukishimana n'abantu bose,
aho unyuze hose ukasiga impumuro nziza y'urukundo usuhuza abantu se cyangwa se ukabona ko umuntu wese uri no mu bibazo ubasha kumutega amatwi ahantu hose ukorera ahantu hose ugenda aho mwasohokanye mbese ukaba uri umuntu uzi kwakira abantu uzi kwita ku bantu noneho abaje mu rugo noneho rero bikaba ari akarusho ukabuzi kuganiriza abakitsi by'umwihariko abantu b'inshuti ze by'umwihariko abantu bo mu muryango we ukaba uri umuntu uzi kubitaho rwose bakabona uri umugore ufite ubwenge ufite amagambo meza gusohoka mu kanwa kandi ukanubaha byo bintu biramunezeza ikintu noneho rero cya gatanu guhora uri umugore wigirira icyizere wumva ko umugabo adahari ubasha gukemura ibibazo ntiwicare hasi ngo urindiriye ko umugabo azataha kugira ngo umubwire ikibazo gihari mu rugo abashe kugikemura nshuti mukundwa wo nkurikiye uramenye ugomba kumenya ngo niba ari ibintu bidahari mu rugo yaranje biboneke niba ari abo wikopeshaho niba ari iki ari kukemura ikibazo noneho rero nataho umuhe raporo y'ibyabaye ibaze kugira ngo umugabo atahe nta kintu amubwiye mu gitondo azi uko aje kurya akagira mu rugo ukamubwira ngo nta biryo bihari kandi wakabaye wiyaranja ukabasha kubona ibyo biryo nimba ari amafaranga wagujije cyangwa wikopesheje ukabimubwira none akaguha amafaranga ukajya kwishyura rero akene kukubona yuko uri umuntu uzi gukemura ibibazo utamurindira uri umugore rwose w'imbaraga ukabasha kwita ku mugabo ahari cyangwa se adahari ukita ku bye byose ukita ku bana mu gihe ubafite kandi ukita ku bantu bose bari mu rugo yaba ari abashyitsi yaba ari abakozi yaba ari abantu bahagenda abo mu muryango we kuko akenshi abantu bashakwa bakanashakwa hafi y'imiryango y'abagabo babo ni ngombwa ko iki kintu ugiha agaciro ibintu rero kubikora bikongerera amanota ku mugabo kandi umugabo ahora agukunda ariko iyo mvuze ngo uyu mugabo ahora agukunda ntabwo ari wa mugabo wa wundi utazi icyo ashaka uyu ni wa mugabo twagiye tubona uri serious uzi icyo ashaka mu rugo uzi icyo ashaka mu rukundo uzi icyo ashaka mu mubano uyu rero ahora agukunda kandi akagukundwa akaza nta kintu ushobora kumuburana kubera yuko abazi neza yuko aho atari wowe uba uhari akabikubahira kandi akokongera agaciro rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza muramenye ibintu badamu bakobwa murimo gushakwa vuba ubu ngubu ni mwebwe mba nagendereye n'abagabo bubatse vuba ubu byigisho byinshi buriya njya nigisha kubera ko nagiye mbona ko hari abantu benshi bakora amakosa bakagenda batazi ibintu byinshi ni ngombwa rero yuko umuntu agenda yize abizi ukamenya neza ko niba urimo kurambagizwa mukobwa ngwino wicara hasi twige kugira ngo ugende uzi ibintu byinshi bitandukanye hataho utazisenyera kubera ko hari ibintu byinshi uba utazi abantu benshi bajya mu rugo hari igihe ubuzi ngo umugabo cye keneye nuko umukorera isuku y'imyenda ukamutekera ibyo bikaba birabaye ariko ni byose ubukeneye kubikoraho rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze yacyo muri comments niba umushya kwica no kora like ba subscribe cyangwa abone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho ishuti n'abavandimwe yagiceho kwana namwe kumwe na Radio Hotel w'impuhwe naho ubutaha muri video ikurikira bye bye. Thank you.